Mbese tubanze dusenge, twiragize. Erega kubanza ukiragiza Imana, mwana Deni. Gusenga? Ese nkunde gutyo? Nese ubizi gute ko tutatetse tugisengera? Twagiteze tugisengera, twumvisha ko n'isukari yakoze. Nabaha amafaranga nyasengeye. Iyo uvuze ni ukuri, katwirire nako, reka twirebe. Jean de Sari. Jean de Dieu, nese njye ndi ikigoryi? Ererererere, mwambwiye ko kare mwangambaniye ngo mu kimwe mwenyine, none nanjye ukuntu nabigenjeje, namutumye ikibenya cy'100, aragaruka turangije aricyo kibenya cyonyine. Nuko nadufasha muri byinshi, tumukuzeho. Yego, niwe wabaye data, niwe wabaye mama, adahari twamarana, ndabizi, niko yahoze avuga. Suka twinywere. Kanibanze. Wibanze se, ubundi wakoze iki usibye koza ibintu? Sinatanze desa zanjye? Desa? Kandi n'ejo narahashye, kandi wowe. Desa zo zikora iki? Yaba ari njye wayatanze? Ubuse uragira ngo mvuge na bya yuko Reka ninywere. Sukira. Bajya mvuga yuko ari na njyewe ubabeshejeho muri bino geto. Atabeshejeho ute? Ariko se buretse, rekera rutamucura. Ase nta mucuro uri? Ongeraho turinganize. Reka turebe ko biringaniye sha, tanyira. Wabonye? Aha. Fata iki. None se ushaka kunyiba n'ikindi? Sinshaka kuhoza se. Se wavuze ko Sinshaka kuhoza. Se wavuze ko tumuha? Ndashaka kuhoza, ndashaka kuhoza. Ako mwana, noneho reka nkwereke. Unyereke iki? Reka nkwereke. Unyereke iki? Nkwereke ibintu byiza. Ibiki? Reka nkwereke ibintu byiza. Oya, ndimo ndihoreza, utanyaka icyanjye cyahoze. Sawa. Ushaka kunyaka icyanjye cyahoze? Reka, ndabizi hano ko muri ino geto munyicira kurwara nk'inda. Reka kamwe Muvandimwe, turi kumwe hasi, ubona. Ubusa birangana. Birangana se bipiki? Ariko wanyweye gake, uranywa njye ntaranywa, ntatetse. Wampenze ubwenge. Gute? Icyayi cyanjye wagishyizemo urusenda, icyayi ntiwagishyiramo urusenda. Mwumvishe se? Nyumvisha, oya. Ahubwo se bifata. Ngaho. Reka nyweye kuri iki kindi. Nyumvisha. Ahubwo se wikifatira. Ntabwo numvishe, nyongera. Ndabyanze kugira ngo nyine nese nanjye icyo ndanywaho. Sawa, reka tubyihorere. Ako ko yatinze ra? Yanatinze, mwihorere.